Ibyo afata bigomba guhinduka, bigomba guhinduka, bigomba guhinduka. Akumva. Mbwiye ikibazo cy'imihigo y'uturere we, mana we. Ariko ni ikintu cyiza cyo mbabwiye cyo ni ukuri. Akarere kagahiga ati Kagahiga. Nzakora ibi n'ibi n'ibi Uyu n'ibi. mwaka twe tuzakora iki? Ndababwiza ukuri, uru ruganda tuzarukora. Tuzakora iki n'iki, imihanda tuzayikora, abaturage bose bazatunga inka. Abaturage bacu bazabaho neza, tuzarwanya malariya. Ni ibintu byiza mbese, abana bose bazajya mu ishuri. Iyo ni imihigo, bakayihiga pe. Cyane, ariko birafasha, bituma bakora bagira ngo bateze imbere abaturage, ariko banesa imihigo. Ni ibintu byiza pe. Cyane. Ariko haba igihe imihigo itagerwaho kubera ko abaturage cyangwa ubuyobozi batabiharaniye. Ni ikibazo pe. Cyane. Ariko iyo imihigo imaze kubaho, bakavuga ngo akarere wenda ka Nyagatare ni akambere, akandi ngo ni aka 30, ngo akandi ngo ni aka 20, akandi ni aka 15. Ariko iyo tumenya ngo mu by'ukuri kujya akarere kaba ka nyuma, biba byahereye he? Ese ni niwe wabiteye cyangwa ni abaturage twebwe? Bivuze ngo kugira ngo bimenyekane hari ikintu kigomba kubaho. Kandi situzi niba bishoboka. Cyane pe. Ariko iyo bimaze kuba, bamaze kumenya ngo wenda ngo Nyagatare yabaye iya mbere, ngo bahize, ngo byagenze gutya na gutya, ngo za Nyarugenge zabaye za kangahe, twe abaturage batwemereye, noneho twebwe tujye turakirita ba meya, tuvuge ati noneho niba akarere kacu karabaye ka 30, twebwe twakoze uko dushoboye pe, umuganda twawugiyemo, ntabwo tutitanze, twarwanyije rwose twambaye inkweto, twagiye muri siporo, twakoze umuganda, ntako tutageze. Cyane. Rwose mutwemeye, twebwe mudutize kuri meya wa Nyarugenge ko gato. Meya Nyarugenge tumuterekeho miliyoni, twebwe tumugure. Miliyoni mwamutwishe. Uwa Kicukiro miliyoni 2 mutazuzuza. Uwa Kicukiro iyo ngoma yamuguze. Muduha Rwamagana se basi. Uwa Rwamagana Kayonza iramufite ubu ngubu imuryamye. Ubwo se noneho umuduha meya basi wa Musanze. Uwa Musanze. Miliyoni 1.5 nimutayifata noneho muramuha. Uwa Musanze uzi uko yakuye ngoma ku mwanya wa 25 ikamushyira ku wa gatatu. Ibi nibyo yakoze. Ye. Eshatu muzifate. Oya, eshatu waba utwishe. Urukumva abaturage bakomeza bakiganira ibyo ngibyo byabo. Kugira ngo najya muri ako karere wenda agiye ari mushyashya, noneho akarere nako gateza imbere, nikazamuka tumenye ngo igihugu cyose muri rusange kiri gutera imbere. Urumva ko byaba ari ibintu byiza. Cyane. Ariko tuzi niba bishoboka. Biranagoye pe. Gusa bitari ibyo, abaturage n'abameya bose bakwiye gufatanya kwesa imihigo. Bitari ibyo rwose bigomba guhinduka. Bihinduke rwose. Bigomba guhinduka, bigomba guhinduka, bigomba guhinduka.